Mwaramutse neza mwese abadukurikiye ku Ishya News TV, twizere ko buri wese akomeje kugira ibihe byiza, twizere ko buri wese akomeje kugira igitondo cyiza. Turi kwa kabiri, turi ku itariki 5 z'ukwezi k'umunani y'umwaka wa 2025. Reka tuzinduke tubagezaho amwe makuru akomeje kugenda avugwa cyangwa se amwe makuru akomeje kugenda agaragara muri kino gitondo. By'umwihariko turibanda ko yari mwaravugwa hano mu Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari, ndetse turaza no kugenda twibanda hirya no hino mu isi nk'uko bikomeje kugenda bigaragara cyangwa se nk'uko hari amakuru akomeje kugenda atangazwa. Biravugwa yuko mu myaka 3 ishize gusa miliyoni zisaga 81 zaribwe hifashishijwe ikoranabuhanga. Bivugwa yuko haba harakurikiranywe by'umwihariko abajura batari bake baba baragize uruhare nyine mwibwa ry'aka kavagari k'amafaranga. Ibi byose turabigarako mu buryo burambuye. Hanyuma ndakubwira ko Minisitiri Mariza Munda yahaye umukorero abofisiye bashya basoje amasomo muri kaminuza y'u Rwanda. Ngira ngo iyi nkuru twayivuzeho ku munsi w'ejo, ariko nyine turaza kugaruka ku byo uyu muyobozi yaje kugenda avuga, tubyitso ndetse turebere hamwe rero n'ubundi bimwe mu bikomeje kugenda bivugwa. Hanyuma kandi turagaruka ku yandi makuru akomeje kugenda avugwa hirya no hino mu isi, by'umwihariko hano mu Rwanda ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye. Turagaruka ku nama ikomeye cyane by'umwihariko yahuje abaminisitiri aho baje gutora itegeko n'ubundi nk'uko bigaragara aho Sena y'u Rwanda yemeje burundu amasezerano y'amahoro hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ari kuvugwa rero hagati y'Uburusiya ndetse na Ukraine mu ntambara imaze imyaka myinshi cyane. Biravugwa yuko abasirikare bo ku ruhande rwa Ukraine by'umwihariko abasaga 400 baba baratorotse iki gisirikare, nyuma yuko kandi hashyizweho n'amafaranga menshi cyane ku bashaka kwinjira muri iki gisirikare, ndetse n'abantu bazajya babasha kurwanya umwanzi bakazajya bagira amafaranga bahabwa nk'uko bikomeje kugenda bigaragara cyangwa se nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa. Reka rero mbahereze ikaze by'umwihariko ku bakomeje kudukurikira cyangwa se ku bakomeje kubana natwe ndetse abakomeje gukurikira amakuru n'ibiganiro byacu by'umwihariko mu Rwanda, abari mu karere k'ibiyaga bigari no hirya no hino mu isi. Mbaswe gukanda subscribe ku bageze hano bwa mbere kugira ngo mubashe kuzajya mukurikira amakuru n'ibiganiro byacu, ndetse ngira ngo murabizi neza ko twibanda kuyagezwaho arakuvugwa cyane cyane mu bigendanye n'umutekano no mu bindi bice bigiye bitandukanye. Reka rero by'umwihariko duhere ku makuru akomeye cyane akomeje kugenda avugwa, cyane cyane akomeje kugenda atangazwa haba hano mu Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari. Niba utameze neza reka nkubwire ngo komera kandi wihangane, nkubwire ngo uyu mwanya niba ibintu bitameze neza reka nkubwire ngo ejo ibintu birahinduka bikaba byagenda neza cyane. Reka kwanza tunahere kuri aya makuru avuga ku bantu by'umwihariko baba baragize uruhare mu ibwa ry'amafaranga menshi cyane nk'uko bikomeje kugenda bivugwa cyangwa se nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa. Ngira ngo abantu benshi by'umwihariko bazi neza ko hari uburyo abantu bibwa mu buryo bw'ikoranabuhanga. Muri iki gihe rero ikoranabuhanga ryiyongera, abarikoresha by'umwihariko mu buriganya nabo rero bakomeje kwiyongera, aho bashuka umuntu bakamucucura utwe banyuze kuri telefone, simukadi cyangwa se konti ze za banki nk'uko bigaragara. Kuwa mbere hari ku munsi w'ejo ubwo rero hatangizwaga ubukangurambaga bwiswe bime amatwi. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda rwatangaje ko mu myaka 3 ishize rwakurikiranye abantu bagera kuri 378 bakekwaho ubujura bushukana hifashishijwe ikoranabuhanga. Ubu bukangurambaga kandi bugamije guhangana n'ubwiyongere bw'uburiganya bukorerwa abaturage binyuze kuri telefone, simukadi cyangwa se kubikuza amafaranga kuri konti zabo za banki bakoresheje ikoranabuhanga. Umuvugizi wa RIB Dr Murangira Bitsiyeri yavuze ko guhera muri 2023 kugeza 2025 bamaze kwakira ibirego bigera kuri 272 by'ubujura bushukana hifashishijwe ikoranabuhanga. Yavuze ko kandi muri miliyoni zirenga 81 z'amafaranga zibwe hagarujwe miliyoni zigera kuri 33 z'amafaranga y'u Rwanda. Yagize ati iyo urebye usanga ayagarujwe ariko ikigero cya 77% cyayibwe, ariko n'ubundi hakagarujwe n'ubundi menshi cyangwa se by'umwihariko ntanibwe ayo ngayo arenga 20%.
ayo ngaya agera kuri 20% atagaruka ni menshi, ni amafaranga y'abanyarwanda abagiye by'umwihariko mu buryo bw'amaherere. Dr Murangira Bitseri kandi yaburiye abantu bakoresha nimero ya 0788 avuga ko ari abantu bakunda rero kwibasirwa n'abantu bakora ubu bujura, kuko rero bumva ko ari abantu bifite ndetse bahora bahuze nk'uko bigaragara. Ati iyo tubabajije rero impamvu bibasira abafite izi nimero baratubwira bati abantu bakoresha iyo nimero ya 0788 tuba twizeye ko hariho amafaranga. Ikindi ni abantu bafite rero inshingano nyinshi baba bahuze, bityo rero kubashuka biroroha. Abantu bakoresha rero iyi nimero n'ubundi bakwiriye kuba bakwitonda cyane. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu mujyi wa Kigali CIP Weraris Gahonzire we yavuze ko ibi bikorwa by'ubujura bituma umuturage atagira ituze n'umudendezo ku mutungo we, bityo nabo ariyo rero mpamvu bahora bashakisha abakora ibyaha n'ubundi bafatanyije na RIB. Urwego rw'ubugenzacyaha RIB kandi ruvuga ko abatekamutwe barushaho n'ubundi kugaba ibitero ku baturage, cyane cyane n'ubundi urubyiruko ndetse n'abagore, babinyujije n'ubundi mu guhamagara kuri telefone, ubutumwa bugufi ndetse no kwitirira inzego cyangwa se abantu bizerwa. Izi nzira z'uburiganya rero n'ubundi ngo zituma abantu batanga amakuru y'ibanga nk'imibare y'ibanga, pini, cyangwa se bakemeza ibyohererezwa n'ubundi nk'amafaranga batabizi nk'uko bigaragara. Batanga inama rero n'ubutumwa bukomeye cyane kuba bashobora kuba bagira uruhare rero mu gukomeza kurinda umutekano w'ibyabo ndetse no guhuriza hamwe imbaraga nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Ngira ngo nawe uri kunyumva ntabwo bwaba ari ubwa mbere umuntu aguhamagara wenda akakubwira yuko ayobeje amafaranga kuri simukadi yawe, cyangwa se akagira ibindi akubwira bisa n'ibyo, akakubwira yuko ashobora guhamagara bagafunga umubare w'ibanga mu gihe utakurikiza ibyo yakubwira. Ngira ngo abantu benshi barabizi. Hanyuma reka nkubwire ko Minisitiri w'Ingabo mu Rwanda Juvenal Marizamunda yabwiye abofisiye bagera kuri 81 basoje amasomo ya kaminuza y'u Rwanda ko impuzankano bambaye n'ubundi ndetse n'impamyabumenyi bahawe n'ubundi atari ibimenyetso gusa, ahubwo ko bishimangira icyizere cyo kurinda ndetse no gukorera abaturage. Yabitangaje mu muhango wo guha impamyabumenyi abofisiye bato barimo 20 bafite ipeti rya liyetona bize ubuvuzi ndetse n'abandi 61 bafite ipeti rya suriyetona bize ibigendanye n'ubumenyi mu bya gisirikare. Nk'uko bigaragara wabaye ku itariki 4 ubwo ni ku munsi w'ejo Kanama 2025 ku ishuri rya gisirikare rya Gako ni mu karere ka Bugesera, aho rero bahereye aya masomo mu gihe cy'imyaka 4. Uyu muhango kandi witabiriwe n'umukuru w'ingabo z'u Rwanda General Mubaraka Muganga. Nk'uko bigaragara umunyamabanga mukuru w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Colonel Pacifique Kayigamba Kabanda ndetse na Minisitiri w'Uburezi Sengimana Joseph ndetse n'abandi bayobozi bagiye batandukanye. Muri uwo muhango kandi Minisitiri Marizamunda yibukije abofisiye basoje amasomo ko nubwo rero bayasoje hari byinshi bikomeye rero n'ubundi bibategereje bishingiye n'ubundi ku cyizere abanyarwanda babafitiye. Yagize ati nabibutsaga ko rero nubwo muvuye hano mufitiwe icyizere gikomeye cyane n'igihugu cyose nk'abasirikari bahawe ubumenyi ndetse bakanigishwa mukwiye rero kuzirikana ko mwinjiye rero mu isi ihindura akandi by'umwihariko irimo ibibazo bishingiye ku bujura bw'ikoranabuhanga ndetse n'imihindagurikire y'ibihe. Uburezi mwahawe rero nizere ko bwabateguriye guhangana n'ibyo bibazo biri hanze. Yanakomeje abibutsa ko kandi impuzankano bambaye atari umurimbo gusa, ahubwo rero ko ari ikimenyetso cy'icyizere abaturage bazabagirira kugira ngo babarindire umutekano ndetse banabahe serivisi nziza. Ati impuzankano mwambaye ntabwo ari umurimbo, ahubwo ni ikimenyetso cy'icyizere abaturage babategerejeho mu kubarinda ndetse no kubaha serivisi nziza mu mirimo mugiye kujyamo. Minisitiri Marizamunda kandi yanasabye aba ofisiye ko bakwiriye kuba abayobozi beza b'intangarugero aho kugira ngo barangwe no gutanga amategeko, ahubwo bakarangwa no kubaha. Ati muzabere intangarugero abo muyobora,
muzabubahe kandi mubahe rero agaciro, kandi ntimuzibagirwe ko icyubahiro kiruta ibindi mu gisirikare ari ukurinda abadashoboye rero kwirinda. Ku miryango y'abasirikare muteranye hano mukwiriye rero kugira ishema kubera ko rero mwashyigikiye aba bayobozi bakiri bato mu gihe rero cy'imyitozo ikomeye cyane bari barimo. Ishuri rya gisirikare rya Gako ryashinzwe mu 1999 rikaba ryigisha abasore n'inkumi batoranyijwe kwinjira mu ngabo z'u Rwanda ku rwego rw'aba ofisiye, bakongererwa ubumenyi, indangagaciro ndetse n'imikorere n'imyifatire myiza biranga umwuga wa gisirikare. Ku bufatanye na Kaminuza y'u Rwanda kuva muri 2015 iri shuri rero ryatangiye kwigisha amashami arimo ubuvuzi rusange, engineering, ubumenyi mu bya gisirikare, social and military science. Muri 2022 kandi hongerewemo andi mashami ane ariyo imibare, ubugenge, ibinyabuzima ndetse n'ubutabire. Abasoje amasomo none nabize rero amashami y'ubuvuzi ndetse n'ubumenyi mu bya gisirikare nkuko bikomeje kugaragara cyangwa se nkuko twakomeje kugenda tubigarukaho muri ano makuru. Kuko nabivuze rero n'umuhango witabiriwe n'abayobozi bagiye batandukanye mu ngabo z'u Rwanda ndetse n'abandi bayobozi bagiye batandukanye nkuko bigaragara. Ngira ngo murabizi neza ko mu bikorwa nk'ibi hahembwa abanyeshuri baba barahize abandi ndetse baba barahize abandi nyine mu gutsinda amasomo nkuko bikomeje kugaragara. Hanyuma reka ngaruke kuri iyi nkuru ikomeje kugenda inavugwa nkuko bigaragara, cyane cyane aho Sena y'u Rwanda yemeje ibigendanye n'amasezerano y'u Rwanda ndetse na Repubulika Demokarasi ya Kongo, amasezerano y'amahoro. Sena y'u Rwanda yemeje itegeko ryemera kwemeza burundu amasezerano y'amahoro hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse na Repubulika y'u Rwanda yashyiriweho umukono Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari ku itariki 27 Kamena 2025. Ni itegeko kandi ryatowe ku munsi w'ejo hari ku itariki 4 Kanama 2025 ubwo Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Ambasaderi Vieux Nduhungirehe yabagezagaho umushinga w'itegeko akanabasaba n'ubundi ko baritora bitanyuze muri komisiyo kubera ubwihutirwe. Iyo bimeze bityo rero kandi uhagarariye guverinoma ageze ku basenateri ageza ku basenateri ishingiro rero ry'uwo mushinga, bakanabanza n'ubundi kubyemeza binyuze mu itora, bagakurikizaho kandi gutora itegeko ryose hasuzumwa ingingo ku yindi. Minisitiri Ambasaderi Vieux Nduhungirehe kandi yagaragarije abasenateri bizibanurwaho muri ayo masezerano bishingiye rero ku ngingo enye z'ingenzi ziyakubiyemo. Yavuze ko mu by'ingenzi bikubiyemo ari ukurandura umutwe wa FDLR ndetse no gukuraho ingamba z'ubwirinzi z'u Rwanda, ubufatanye mu bikorwa by'ubukungu, icyiciro kijyanye na politike, aho rero ibihugu byombi byiyemeje rero gushyigikira ibiganiro biri kuba hagati ya RDC ndetse na AFC cyangwa se M23 n'ibikorwa bijyanye no korohereza itahuka ry'impunzi. Ambasaderi Nduhungirehe kandi yavuze ko nubwo bimeze bityo ariko u Rwanda rufite rero n'impungenge ko ayo masezerano ashobora rero kutubahirizwa ku ruhande rwa RDC kandi ko ibyo babyeretse n'ubundi umuhuza Senateri Kitatire Sostene yashimye uko rero u Rwanda rwemeye gushyira umukono rero kuri ayo masezerano, yemeza ko ari intambwe igaragaza uburyo n'ubundi uburyo buha agaciro amahoro. Uburyo ruha agaciro amahoro, ati ibi ni bigaragaza neza ubushake Leta y'u Rwanda ifite rero ndetse n'agaciro iha amahoro. Iyo nta mahoro rero nta terambere rishoboka, ariko kandi ahatari iterambere ntabwo amahoro arambye ahaboneka. Yakomeje ati ayo masezerano ari hagati ya RDC ndetse n'u Rwanda aziye by'umwihariko azigiye kandi mu gihe yabashyizwe mu bikorwa yagirira akamaro ibihugu byombi ndetse n'akarere k'ibiyaga bigari. Yashimye Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Qatar n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe byafatanyije mu gushaka igisubizo. Yemeza ko kandi nta na rimwe u Rwanda rwigeze rushyira umukono ku masezerano ngo rubure kuba rwayubahiriza nk'uko bikomeje kugaragara. Hanyuma nerekeze kuri iyi ntambara imaze igihe kinini cyane ivuze ubu hagati y'Uburusiya ndetse na Ukraine. Ni intambara nk'uko bitangazwa by'umwihariko n'ibitangazamakuru birimo nka BBC bivuga ko yaba yarungurutse mu mva by'umwihariko rusange ibi bisirikare by'ibihugu bisanzwe bishyinguramo. Yemeza neza ko babonye by'umwihariko imva nyinshi zigera mu bihumbi n'ibihumbi zishyinguyemo abasirikare bamaze guhitanwa n'iyi ntambara. Ni intambara kugeza amagingo aya ngaya ikomeje guhitana ubuzima bw'abatari bakeya. Kugeza amagingo aya ngaya
nk'uko bikomeje kugenda bivugwa iyi ntambara ikomeje kugora cyane cyane uruhande rw'abasirikare ba Ukraine ku buryo kugeza ubu abagera kuri 400 ngo baba baratorotse. Umudepite mu nteko ishinga amategeko ya Ukraine yitwa Anna Siklokroda yavuze ko abasirikare b'iki gihugu bagera ku bihumbi 400 batorotse ndetse benshi muri bo barimo rero nabiyemeje n'ubundi kujya ku rugamba ku bushake, bavuga ko n'ubundi nta gahunda bafite yo kugaruka n'ubundi kubera kwitabwaho nabi n'ababakuriye nk'uko bigaragara. Uyu mudepite kandi yavuze ko nubwo hari abatorotse bagaruka by'umwihariko abenshi batifuza kugaruka kuko rundi bafatwa nabi kandi baragiye gutanga umusanzu mu kurengera ubusugire bwa Ukraine nk'abakorerabushake. Ati hari benshi batazagaruka na rimwe kuko rero ntabwo ushobora rero gufata abantu nk'inyamaswa kandi bariyemeje kujya ku rugamba ku bushake bakamara rero imyaka 3 batabonye imiryango yabo, ntabwo ntekereza ko byagaruka. Uyu muyobozi kandi bwana Ana yanavuze ko abasirikare bafite uburenganzira bwo gusura imiryango yabo, abana babo ndetse n'abagore babo ndetse no gusubira mu buzima busanzwe nk'uko bigaragara. Uyu mudepite kandi yavuze ko ubwo burenganzira butubahirizwa kuko rero n'ubundi babwirwa ko bazasubira mu miryango yabo igihe Ukraine izaba yatsinze Uburusiya bwayishojeho intambara by'umwihariko mu ntangiriro za 2022 aho intambara imaze imyaka igera muri 3 yose. Mu minsi ishize havuzwe amakuru yuko rero mu gihembwe cya mbere cya 2025 abasirikare barenga 107 bakurikiranywe rero gutoroka. Muri 2022 imibare igaragaza ko by'umwihariko abasirikare barenga 230 bakurikiranywe rero kujya mu miryango yabo badasabye uruhushya. Impamvu nuko rero by'umwihariko baba barambiwe ndetse bafite umunaniro kubura ababatera ingabo mu bitugu, kuzirikirwa rero by'umwihariko mu gisirikare ndetse no kudahabwa umwanya wo kujya gusura ababo. Mu kwezi gushize kandi bwana Ana yanatangaje ko imbogamizi ikomeye cyane ari ruswa abayobozi babasaba ku ngufu amafaranga agenewe n'ubundi abasirikare bari ku mirongo y'imbere ku rugamba. Intambara y'Uburusiya ndetse na Ukraine igitangira abagabo bo muri iki gihugu n'ubundi gihanganye by'umwihariko n'abi Moscow bari hagati ya 18 ndetse na 60 y'amavuko, by'umwihariko imyaka nyine babuzwaga guhunga igihugu. Umwaka ushize Ukraine yagabanyije rero imyaka yo kujya mu gisirikare iva kuri 27 ijya kuri 25 ndetse ikaza amategeko agenga kwinjizwa mu gisirikare nk'uko bigaragara. Ngayo nguko tugereke mu kanya turebera hamwe ibindi bigezweho bikomeje kugenda bivugwa.